imibare y'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB igaragaza ko mu bantu biyahuye mu mwaka hagati ya 2019 na 2021 mu bantu 576 biyahuye 2% muri bo biyahuye kubera kubengwa. Iyo mibare ntagari yo dusesengura ahubwo nuko tuyibahaye nk'ishusho ntoya kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu. Ikintu tugiye kugarukaho kuri uyu munsi dushingiye kuri iyo mibare nubwo wenda tutaza kuyitindaho, turagaruka cyane kubishingiye cyangwa se kubigaruka ku muco nyarwanda, imibanire y'abantu n'abandi, ariko cyane mu gihe cya none muri no sihuta cyane cyane no mu ikoranabuhanga ukuntu abantu bari kugendana nayo, ariko turakomoza cyane ku rubyiruko. Ikiganiro turagarukaho tugiye kureba ese wowe nawe udukurikije ushobora kuduha igitekerezo, kwiyahura ni kimwe kubera ko wabenzwe, ariko se ni ikihe kintu ushobora kubona ku muntu mwari muri mu rukundo cyangwa se mwakundanaga, niyo mwaba mufitanye imishinga y'igihe kirekire yaba ubukwe cyangwa se umva niyo mwaba mwarubakanye amagorofa buri wese agashyiramo amafaranga ukavuga utuno muntu nkurikije iki kintu, iyi ni ikarita itukura ntabwo nshobora kubana nawe. Uraza kutubwira uko byumva mu bitekerezo byawe, ariko njyewe mu kiganiro ndi kumwe n'abatumirwa, ndi Idukunda Kayihura Emma Sabine. Abatumirwa mfite ni abantu babona byinshi umwuga cyangwa se akazi bakora akabahuza n'abantu benshi, bumva ibitekerezo by'abantu benshi, bumva amakuru, bari ibibera ku mbuga nkoranyambaga, bumva ibitekerezo by'urubyiruko, hari n'ibyo bashobora kuba bumva cyangwa se bafata nk'amanyanga y'abantu bamwe mu rubyiruko, yaba abasore cyangwa se abakobwa, ku buryo nyine uyatahuye ashobora kuvuga ati uno mukobwa cyangwa se uno muhungu nubwo natekerezaga ko ari umuntu tuzabana ubuzima nsigaje bwose kubaho, ariko iyi ngiyi ni ikarita itukura. Ikazi. Murakoze cyane Sabine. Nawe ikazi. Merci. Reka dutangirire ngo wibwire abadukurikiye ndetse dukomeze. Murakoze. Njyewe nitwa Grace Uwingeneye. Nk'uko wabivuze ubu ndahita njya kuri carrière cyangwa se muhura n'abantu benshi nk'uko watangiye wintroduza, ubwo ndi mu gisate cy'itangazamakuru n'ubundi. Merci. Yes, murakoze cyane. Nitwa Johnson Ndekezi Kaya, nsanzwe ndi umunyamakuru nkaba n'umwanditsi mukuru w'igitangazamakuru cyitwa Umuseke. Abo ngabo rero mwamaze kumva ko ni abanyamakuru tugiye kubona muri kino kiganiro. Status zabo zindi, umwe ni umukobwa, undi ni umugabo wubatse. Ubwo nk'umugabo wubatse araduha ishusho y'ukuntu byari bimeze akiri umusore, nubwo ataduha ingero ze, ariko aratubwira abasore bari bari mu rungano rwe uko yabumvaga ibitekerezo byabo, ibintu nawe sinzi ubwo aratubwira niba ari umukobwa yawe yarahinze cyangwa se niba ari ibanga, nta kibazo ntago arabitubwira, ariko atubwira akurikije wenda n'akazi akora, ibyo yumva mu bantu, urubyiruko, abasore. Abasore ni ibiki muri kino gihe basigaye babona? Ngo turavuga bo mu Rwanda, ntago turajya kure yaho, cyangwa se Abanyarwanda abadukurikiye bashobora cyangwa se babasha kutwumva, abasore bo mu Rwanda muri kino gihe muri ino si ya none turimo, ni iki bafata nk'ikarita itukura ku mukobwa bari bari mu rukundo? Biriya kuri iyo ngingo rero buriya biterwa n'amahitamo ya buri muntu, biterwa n'amahitamo, biterwa n'uburyo abo bantu basanzwe babanye muri urwo rukundo. Turi yuko urukundo rw'iki gihe noneho rusigaye rurimo za biranega nyinshi cyane. Biranega zirimo hari umuntu ajya gukunda mugenzi we akeneye paf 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 go sobanurira abanyarwanda. Paf paf mvuga umusore yashobora kuba ari ahangaha akibonera umukobwa akavuga turi mwana nisaba uriya mwana nko kuryoshya, dore yuko hari n'abakobwa twifitiye muri iki gihe bo kuryoshya nyine ari umukobwa ubona utashyira no mu rugo. Ako kantu rero kuvuga ngo hari umukobwa ubona utashyira mu rugo, ubwo nyine akantu wabonye nk'ikarita itukura kuri uwo mukobwa bari ngaga yikana, biterwa na za karakteri afite. Kuko urugero nawe nibasiriye, ariko ntabwo wambwira ngo umwana w'umukobwa mugiye mu kabari musanzeyo kubera yaguhaye n'icyo kunywa neza uramwikundiye, cyangwa kubera wabonye aryoshya byeri ukavuga ati umwana tuzatwinywera byeri, urumva? Cyangwa bikunze uriya abana bavuga atari ku mwana ubundi nagera n'uko nigenza. Ibyiza ko wigenza rero, hari igihe uriya mukobwa ashobora kuvuga ati uriya muhungu namukunze koko cyangwa arankunda, ariko mu by'ukuri rimwe na rimwe usanga wa mujama agira ngo yinyurire hariya yikorezeho yigendere, urumva? None wa mukobwa
akabaho ngaho umwaka wa mbere ugashira rimwe na rimwe akajya no kwihera n'abandi bibaho urumva wa musore wawe rero nawe igihe cyazagera yajya guturuna ubwonko batariko igihe nahereye muri ibi reka ashaka umwana kuba rimwe na rimwe hari igihe uzasanga abahariye ubuzima Nyamirambo akajya gushaka umwana w'igicumbi ishavu cyabibaho nuko na wa mukobwa ashobora kureba akavuga ati uyu muhungu wara mu mayoga aho kuwa mbere zahiye kwa runaka kwa kabiri twagiye kubyinira ha kwa gatatu kwa kane weekend yagera none akatarara akabura umukobwa arabatije ati ni ya muvandimwe ashwida yabona undi mujamo witurukiye iryo ngiyo wifitiye gahunda ariko ibyo bintu twagiye tubibona ugasanga umuntu yari yicaye azi ngo ari mu rukundo na runaka ubugacyo ukabona yasohoye save the date kagenda avuga yaramimukiye yasohoye save the date mbere yo kuvuga ngo yaraguhemukiye banza urebe ubundi bwo byaturutse he byaturutse hehe ese ubundi twa tubanye gute ubuzima bwacu ni ubuzima bwari bumeze gute mu by'ukuri hari abantu usanga n'ubundi nyine barakundana ariko ugasanga nyine nabo gukundana mu mafoto nabo gukundana mu biki mafoto unabo gukundana mu mafoto ako ngako ni akantu kamwe impamvu turi gukora kino kiganiro ntabwo ari ukugira ngo natwe turyoshye ikiganiro gusa wa mugani cyangwa se tugaruke kutuganira abantu ahubwo dushingiye kuri kakantu twahereyeho ngo ku bantu biyahura kubera kubengwa ntabwo twifuza ko abantu baba mu nkundo ntabwo tubifuriza nubwo wenda bibaho zituma we ugira ibikomere bikugeza ku rwego rwo kuba wakwiyahura ahangaha umuntu ashobora kwibaza wenda ese Grace ntabwo umugani nk'uko Johnson abivuze hari n'abantu bashobora kuba baba mu rukundo rubababaza babyiteye ukaba warabonye umuntu ukaba waragiye ubona akamenyetso kamwe tubiri dutatu twakabaye tuba ari nk'ikarita itukura ariko wenda ukavuga utaryoshye ifoto aryoshya n'inzoga ndamushaka kuko nibwo buzima nanjye mba ukamwizirikaho kandi waragiye ubona utuntu dutandukanye wakabifata nk'ikarita itukura ukurikije wowe nawe ibyo ubona mu isi ya none ariko mu baturarwanda cyane cyane urubyiruko ni ibiki abakobwa bafata nk'ikarita itukura ku muhungu bari bari mu rukundo kabone nubwo bari bafite imishinga ngo bazabana bari baramaze no kwerekanwa bavuga bati nagiye iwabo barambonye nawe yaje baca akarere kavuga ati ariko hari ikintu ubanje kuvuga cyo kuba umuntu ashobora kwifata ubwe akishora mu rukundo cyangwa se akajya muri iyo relationship abizi neza ko atari nziza ariko kuko hari ikintu yabonye sinibaza ko ngiye ku giti cyanjye ntagomba numva ko wabonye ikintu kimwe cyangwa bibiri utari bubashe kwihangana cyangwa se utabasha kwihanganira ariko kuko hari ikindi cyiza wamubonye okay mfete sinzi ko nanabifata ko ari ikintu cyiza niba koko aryoshye ifoto tuvuge n'icyo ariko urabizi neza ko afite karite mini defo udakunda urugero hari nk'umushuti wanjye ejo bundi nigeze kuganira nawe ntabwo ndi bumuvuge ariko yari kukumbwira ubwo ubungubu ni umumama ubwo yanteye sitori y'uburyo yigeze kugira umusore bakundanaga yewe bari bageze no kuri etapi yo kuba abana ariko umusore bakunze kubyita toxic relationship ugasanga umuntu ari mu rukundo ariko arabizi neza kwanza icya mbere nkanjye ku giti cyanjye umuntu hari umuntu ujya mbwira ati mu ngo ntabwo ndi bujye mu ngo cyane ubu turi mu rubyiruko cyangwa se ntabwo turinjira turi muri mariage hari abantu habaho igikorwa cyo kuba kurwana hari ingo urabizi ibyo bintu bibaho ni inkuru zimwe na zimwe tugenda tuzibona ku bitangazamakuru cyangwa se natwe ubwacu ubuzima tubayemo ugasanga ngo bari kurwana noneho abo babana uwo mukobwa icyo impamvu nayo mvuze ku bijyanye no kurwana uwo mushiki wanjye yari yanteye sitori y'uburyo ki umusore bakundanaga bakiri muri copinage yaramukubitaga yego urumva umuntu ushobora kugira umujinya muri guteretana akaba atabasha kuwukontorora akagukubita pe muri guteretana ubwiye ko yamwizirikagaho kubera iki impamvu yamwizirikagaho uribaza ibyo bimenyetso yatangiye kubigaragaza benda kubana umukobwa ugeze kuri etapi yo kubana n'umugabo ibi ntabwo biba byoroshye usanga abana mu influencer ugiye kubana n'umugabo nibwo mugiye gutandukana
ihangane ibyo wihanganiye n'uwundi uzabyihanganira mubanye eh bamubwira bati mugeze kuri etape ibintu bigeze ku gasongero none nibwo mugiye gutandukana ihangane ihangane rya muri kandi nawe akumva ko kagomba kwihangana uribaza icyo kintu ubwo ari ikintu cyo gukubita iyo ni red flag kwanza umujinya kuko umunajya gukubita byahereye ku burakari bukabije uburakari bukabije ni ikintu gikomeye kuko niba nibuka neza nacyo kintu bapfuye yabonye bigeze habi aravuga ati kwihangana n'ubiraniye ntago ururwo nazarubamo aho ngaho uratekereza uti niba nkubita tutarabana hamwe umuntu ibintu biba bikiryoshye utarabona n'amabara ye yose ubu nitugera mu rugo bizagenda bite ubwo wenda usibye nk'urugero urwo ngurwo wenda rwo inshuti yawe Grace ukurikije wenda ibitekerezo byawe bwite cyangwa se ibyo wumva abandi bakobwa urubyiruko baganira avuga ati ngiye rwose umuhungu umeze ukuntu n'ukuna kuriye ni ikarita itukura nta hantu najyana nawe rwose sinshobora no kumugeza ni wacu ngo mwerekane niyo twaba dufite imishinga imeze gute dufite kubana nta byahita bihagarara yeah ubica ni cyambere uburakari bukabije nari maze gukomozaho ikindi hari ikintu kindi kiba gikunze kuba ku basore urabona nk'urubyiruko utangiye kwinjira mu rukundo n'umusore ewana akwitayeho umusore ari kugushaka ni ikindi ka ntaryama ntasinzira ntaruhuka aba nyine ari kugushaka ariko hanini hari ikintu kimwe abasore bajya birengagiza iyo amaze kugeraho akenshi yakubonye ugira ngo juste muri gukundana iyo mvuze ngo ari kugushaka abakigutereta ariko mutaremeranya ko mugomba gukundana ari muri process yo kubigusaba abone utari wamwemerera amwe bakuryoshya ryoshya guhamagara saa sita nijoro mu gitondo mu gicuka kwandikira aha noneho wamaze kumwemerera saa yakwemereye yagushyikira nyine muri gukundana ubwo wamwemereye nawe mubirimo hari izo ngero sinzi niba mwebwe wenda mubiziho muraza namwe kugira icyo mutubwira kuri ibyo ugasanga umusore ikamyite care niko tubivuga kwa kuntu yakwitagaho kwa kuntu yakoreshaga ibishoboka byose ngo akugereho amaze kugeraho batiri izimye baramuzimije iyo ni red flag ni red flag ikarita itukura nikamubwira abasore we uraza kudufasha utubwire niba nawe icyo kintu kirakubaho cyangwa se hari umushuteri we kigeze kubaho ugasanga iyo umusore ugahita nabyita nk'udamarara namubonye we nashakaga ibyamvunaga handi ushobora no guhamagara umuntu ese umunsi urarangira utanamubwije utananyandikiye ngo narinde mu kazi the time utari wakambona nta kazi wagiraga ako kantu ukavuzeho reka mbaze Johnson ngo narindi mu kazi narindi bizi utwo tuntu twama excuse twibyireguzo igihe wenda wari uri mu busore ukuntu wumvaga abasore baganira umukobwa ukubwira ngo narindi bizi kandi wenda hari ukuntu mwari mubanye mbere yuko ukabona nyine yarahari nako kazi aragakora kandi ntabwo akica ariko akubwira ati narindi bizi satani z'ijoro ukanamuhamagara ayivugira ati narindi mu kazi navuganaga abahungu mubivugaho iki abasore babifata bate ariko rero umuvandimwe yaravuze ngo yahamagaraga amanywa nijoro arimo gutereta ataragufatisha none yaragufatishije birarangiye ariko wibuke yuko na cya gihe nawe igihirwa guhamagara urumva nawe niwe namuhamagaraga uramuhamagaraga ntabwo wabura kumuhamagara umuntu icyo gihe abakobwa agahita yitaba yirukanka ako kanya yewe akayisamira hejuru rero nanone twongere tugaruke ubu ngubu isi isigaye igoranye isigaye igoranye umuntu ejo bundi mperutse kubona agafoto umugabo yikoreye umufuka w'ibirayi wamukubise hasi madamu aramuhamagaye aramubuza sandika iki mesaje ngo uri mu nshoreke zawe uriya muntu nimba mubuze ahubwo banza utuzeho gato si byo banza utuzeho gato
tegereze urebe inyuma yaho nibiba byiza burya kuganira nicyo kintu kiza cyane urebe uburyo muhura nimumara guhura muganire kuri icyo kintu mbere na mbere mbere yo kufata umwanzuro ukavuga ati ah ubu yarambonye n'ubundi narabwo akinyitayeho banza umufate mwicare muganire akenshi usanga ibintu bipfira mu kutaganira hari igihe ushobora guhamagara uwo mutipe hasoza ikintu gihe ziragoye wana ushobora kumuhamagara ukamuhamagara yenda arimo apagaza bikabaho nta n'amayinite afite dore ko nayasigaye ahenze urumva kuyabona bisigaye ntabwo waba waguze iby'urya ngo ujya kugura amayinite bibaho none uriya muhungu ahubwo ubanza urebe ese kuki kuki we atahise afata iya mbere ngo yongere amvugishe cyangwa urebe ese ubundi bwo kuki uriya muntu yacitse intege byatewe n'iki byaka birashoboka burya uko inyende igenda yurira niko ugenda ubona ubwambure bwayo urumva ushobora kubona umuntu uhari ukamutereta ukamwishimira reka bigacika bigacika nuryame hari umutipe ukiri hari uruhingara ubanza ubu byaravuye amayinite asigaye ahari urumva asigaye ari menshi mbere twararaga amajoro kugira ngo nyine tubone tw'ijoro ari rubanza urebe ni ukubera iki uriya muntu atarimo ya fiction itagihari byatewe n'iki ako ni akantu kamwe ariko wenda dutangire ku gitekerezo wari watanze mbere uvuga uti muri kino gihe hari umuntu muhurira ahantu tukavuga si umukobwa duhuriye mu kabari ngo niwe waryoheje inzoga ngo bimeze gutya na gutya ukamurebwa uvuga uti ntabwo ari umuntu nashyira mu rugo hagati aho mbanze nisegure ku bakobwa bajya mu tubari ntago nyine ni urugero twatanze ni urugero turabizi ni abana beza turabakunda ntago rwose murimo n'aba benshi usanga ari n'ababyeyi beza hanyuma ikintu wenda umuntu ashobora kugarukaho uwo nguwo ni umuntu wahise ubona nka first impression cyangwa se ukuntu wamubonye ukimubona ukavuga uti uyu nguwo ni uwo kuryoshya ibirori gusa nta kindi ariko ntabwo navuze umuntu kuryoshya ibirori n'inzoga nimba muraho musangira agacupa mukasangira agacupa neza mukakaryoshya hari igihe mwaryoshya n'urugo barahari benshi tuzi benshi bavuye mu kabari akaba ari abamama beza cyane yego icyo nashakaga kubaza wenda wowe ukurikije ibitekerezo byawe bwite cyangwa se uko wumva n'abasore wumva byanga bikunda umuntu w'umupapa w'itangazamakuru urabahagarariye yanavuye ku isoko umpagarariye abapapa bose n'abasore reka turenge uwo muntu mwahuye muri ubwo buryo tuvuge noneho no kuri wa mukobwa mwahuye kandi ukamubona mu buryo bwiza mugatangira ibintu bimeze neza mugapanga n'imishinga ukavuga uti uyu niwe mukobwa w'inzozi zanjye ukanamwerekana mu bantu ukaba proud ye niba hari n'utundi tuntu wacagamo ku ruhande ukavuga uti ngiye ku murongo kuko uyu mukobwa niwe mahitamo yanjye niwe mama niwe nzozi zanjye ku muntu ushobora kuvamo mama mwiza w'abana banjye abantu b'igitsina gabo njya nkunda kumva bavuga ngo umuntu uzavamo mama w'abana banjye mwiza kandi akenshi ngo nta nubwo mubivugira ku buranga uvuga imico imyifatire hanyuma ni iki abahungu bafata nk'ikarita itukura kuri wa muntu wari warabonye nk'imico myiza ubona ari nta makemwa ariko nyuma ukumva utunguwemo ukumva umeze nk'ukubiswe n'inkuba ugahita uvuga uti ya mishinga reka mbe ngarukiye ahangaha Sabine rero abantu ntabwo dukunda kimwe oye ntabwo ndi kuvuga wowe ngo ugendere kuri experience yawe ahubwo ndavuga wenda ukurikije ibiganiro by'abandi aha buriya ibintu byo kubana ni hatari sana buriya hari igihe uriya umutipe ashobora kureba uriya mukobwa mu by'ukuri twibuke ahanigihe n'uriya mukobwa yanga uriya muhungu ese kuki byose mubihirikira kunuza nusa ubu ni bangahe ubonye umuhungu akagigira umukobwa bagakundana umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu ejo hagahita haturumba ku mutipe hariya ngo nuko afite inoti ngo nuko afite iki akaba aramujyanye oya icyo ndi kubivugira ntabwo turi gufata uruhande rumwe niyo mpamvu uhagarariye igitsina gabo na Grace agaragara ugashaka kwerekana ko abagabo urumva bo bagira gutya na Grace arahita atubwira igitekerezo ku ruhande reka ngo ngere kuri iyo ngingo warubajije ni ukuvuga ngo buriya
bintu rero biba ari hatari sana nuko wangu uri amuhungu akunza uri amukobwa akenshi uzajya kureba hane gi usanga ari umukobwa uwe mu gihe na wa mujama yenda bari muri rwa rukundo mu rukundo rimwe na rimwe bamwe busanga nari intego bafite barahari benshi ko bitewe hanini n'ubuzima abantu hano hanze ibintu byarakomeye abira mu type abona arabonira asiyo naherimo arayibona bigoranye akayibona ari uwumwe yarangiza akajya gukubitira wati surya mwana none umukabyara mwe nzamushyira mu nuzo nzamushyira mu rugo umwaka wa mbere wa kabiri uratambutse wa gatatu turakundanye turarambiranye ariko noneho umutima ugashaka ariko umubiri ukanga urumva ubushobozi bukanga none ugasanga uriya mukobwa noneho uko iminsi igenda ishira rimwe na rimwe nawe habamo kurambirwa habamo kurambirwa ugasanga na wa mujama hari n'igihe abibona yabibona akavuga atari ku bundi bw'uyu muntu ndamwizirika umushaka iki noneho hazamo twa sababu dukeya nabyo birimo rega nabyo bibo hazamo ka sababu gake noneho ya connection urana ya connection igenda igera icika gake gake nk'impamvu ahubwo yanyayo noneho urumva noneho wa mukobwa abakobwa bakunda kubona ngo niyamamagaye yamamagaraga kabiri ku munsi atanye kumamagara rimwe se noneho ejo katamamagaye noneho yongeye nyuma y'icyumweru mu byukuri wa mutipe ntige na wawe yabonye na ya mpamvu ariko noneho wagatandukana na wa muntu rimwe na rimwe atari mu rwango abantu si umukobwa abandi ndamugumiza aho abo bangana barabyaye kabiri ubuze ako kantu ko kurambirana mita numva utuntu naba naragiye numva mu bitekerezo by'abakobwa ariko ntago ninge bushaka kutubwira no uri umukobwa reka mushaka gutanga no urugero sibyo no uri umukobwa reka tuvuge ako kantu reka tuvuge ako kantu reka grace basa dufasha bari gukatubwira niba warigeze ubyumva ako kantu ko kurambirana umuhungu ufata umukobwa akamwambika imeta ya fiancée hagahita nk'umwaka abakobwa icyo kintu abo bumvishe bakijajinga cyangwa se ba bagerageza kugitanga ibitekerezo bakamera nk'abagiciriye urubanza bagiciriye urubanza gute urumva giciriye urubanza urumva rero urubanza rwa tugiye wumva ibyo wumvise n'ubwo ari ngombwa wo kubifata nta kibazo impamvu hano duhagarariye uhagarariye abakobwa benshi oya nawe rega yabivuga uko biri bishobora kuba byanamubayeho ntabwo njyewe birambaho ariko icyo kintu ndekere kuvuga uko abantu babyumva ntabwo ba sinzi kirabishye ntabwo ari cyiza ariko mvuge gutyo kimwe ni uko abakobwa benshi nabo ntabwo ushobora kwishimira umuntu aragupropoje akwambitse impeta ya fiancée ye aragupropoje ashaka ko muzabana kiriya kintu ni nko kuzirika uretse gatoya aba akuziritse wenda ni ukuvuga ngo uruwe mutegereje kuzabana akenshi hari n'abasore bamwe bajya bareba nk'utu tumeta abakobwa bakunze kwiyambariye akabanza akaverifiya neza akareba ko kari hahandi cyangwa se aka fiancée akavuga ati narize ngo warafashwe wenda yari afite n'iyo gahunda hari abatwambara se bataranafashwe hari utumurimbo dusanzwe hakaba n'utwo n'impeta fiancée pe uri kwigira nk'aho urumva nta kintu noneho ugasanga umukobwa urumva niba uwo musore yari afite gahunda wenda cyangwa se n'abandi basore benshi mu mwaka ibiri itatu umukobwa ntabwo aba ari umuntu umwe cyangwa babiri ahuye na we kuki utamwegera se ngo umuganire umubwire uti mubwize ukuri ati ibi bintu hari igihe waba ugiye korosora wabyukaga umusore muhungu we yishimiye yuko umwaka wa mbere ushobora kabiri wa gatatu hari igihe ajya kureba ntibwa namwe mudushyiraho imitwaro ikomeye cyane urumva rimwe na rimwe mudushyiraho imitwaro ikomeye cyane uriya muhungu akwambitse iriya mpeta arimo arapanga ati nyuma y'amezi abiri nyuma y'amezi atatu turajya gusaba turajya gukwa noneho urimo ugasanga ndamufite umuhungu wanjye biherutse kubaho urumva tugiye nyuma umuhungu aramubwira ati ariko njyewe urumva gahunda nuko ite umukobwa ati tuzabahe ati rero ukuntu bimeze hari akazu nagondagonze hirya y'umujyi ati ndakabagwa ntabwo najya hanze y'umujyi ati none se ujyane kigali n'ubundi urabona mba mu ikode ati uba mu ikode ariko tugomba kujya mu nzu umwe y'amafaranga nayo kandi umuhungu yahembwa nerekareka n'ibindi bintu urumva hari igihe habamo n'ibintu byo kunanizanya ako kantu ko kunanizanya ko
ntago buri akaba ikarita itukura yerega none subundi ngo ngewe sibyo mfite ubushobozi bwo kurya kabiri ku munsi ndabukweretse ndavuga ati mwana wa mama dore nuko magaze ubu none urashaka nimireti yo mu gatondo ntayo mfite sibyo iti yo mu gatondo urangije ati nimba nabaga mu nzu rugero 150 ati oya hari abashuti banje kamemo hari ahantu baba hafi yaho hari amazi ameze uku nguku ati byibura gutya eh ntabyo mfite ubu se niyo nihagishaho kuba red flag cyangwa ikarita itukura ku buso n'ubundi ubundi uwo mugogoro wawe ushyiraho utazi uko ibyo bintu uzabibona aho ngi umuntu utukura makarenge kawe akwiye cyakiri kare ko nugera mu rugo bizaba byagucanga uje ni ahandi nyuma y'icyumweru ujya kumva kumva ibyumweru bibiri kumva ngo umugabo ngo bagiye mu mirenge ngo kwa kagatanu usige bihari ubuko bukaba muri iki cyumweru nyuma y'ibyumweru bibiri kumva hasi hejuru ngo naje gusanga wa mugabo ari imbwa yibaze sha burya bwose nibibazo hanyuma abadukurikiye namwe muraza kugenda muduha ibitekerezo muri comment ntago twakoze ikintu kiganiro kugira ngo wendaye tuvuge gusa amabanga yahishwe cyangwa se ibivugirwa hirya mu rwongorerano turashaka ko ya mibaye twahereye tuvuga ngo abantu biyahura kubera kubengwa izi zishobora kuba zavamo inama kuri bamwe cyangwa se nibitekerezo uyu ngwi niba hagarira abakobwa kurikije ibyo yumva abakobwa bavuga bavuga ati iyi niyo karita itukura rwose ku bakobwa iki kintu abakobwa baracyanga ku musore ubu nawe ukaba uri umusore uri aho ngaho wacyumva nubwo wenda ushobora kuzabona ukigukundira ariko ukaba ubizi ko hari abantu babifata nk'ikarita itukura uhagarariye abasore nawe nubwo ari umugabo wubatse yahoze kuri iryo soko ry'abasore yumva niga niyo byabo urumva ariko ikintu nababwiye bombi bahuriyeho nuko hari abantu bari mu mwuga w'itangazamakuru n'umwe mu myuga ituma abantu bahura n'abantu benshi baganira n'inararibonye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi yaba abo bari mu rukundo yaba batandukanye yaba bahanye gatanya yaba expert cyangwa se inararibonye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi n'abantu bakurikirana amakuru umunsi ku munsi barasoma bazi ibibera Gakenke bazi ibibera Rulindo niba udukurikira ariho uherereye bazi amakuru yo mu mujyi no mu cyaro inkundo zo mu mujyi n'izo mu cyaro ese buriya abakobwa bo mu cyaro ni ibiki bafata nk'ikarita itukura Grace Nese uzi ngo iyo tugiye kureba karakteri y'umuntu ntago bivana hanini ngo ni mu mujyi cyangwa ni mu cyaro hari igihe ushobora gusanga ya karakteri y'umuntu uri mu mujyi ifite undi abantu ariko mu cyaro reka mvuga kagana ariko ndikagira ko bakomeretse akavuga ngo ati ngewe biriya byo kwicara kuri toilette ntago mbishaka rwose ngewe ndashaka ibiti ntago kaba kare ati ibyo bizu uri kunjyanamo by'amakaro anyerera ntazitura hasi ntabwo bishoboka abantu barasimbutse by the way ariko nibyo batasirimuka wenda ku rwego runaka buri wese ahantu ari abafite umuntu umukwiye sibyo ariko abafite n'uwari bakavuga ati uyu nguyu ntabwo tuzubakana rwose nta nubwo yaba papa w'abana banjye ubona hari amakarita atukura bigendanye n'ahantu umuntu aturuka ngo mu mujyi cyangwa mu cyaro mu cyaro biranagoranye wa muntu mu cyaro hazamo n'ibintu byinshi cyane buri aha n'igihe usa kureba akavuga ati nago ushaka kuzarongora hariya nta nkuru se mwese kubona y'umugabo mu pasiteri bagiye ku murenge aho rutura muri umunara mushimuta aravuga ati nago ushaka kumujya akanukarongora hariya birahari mu cyaro ni ibindi none si nyamasheke umusore yaza kugusura kabiri utamubagiye isake y'umukwe ngo akazaza ngo kukurongora ariko we ahantu bitazakanjongo nkwereza urugero rwa hafi reka nkwereka umucyaro woho ni ibindi bindi reka n'ibibazo bikomeye cyane mperutse kugenda ahantu bitakanjongo mu murenge wa kanjongo shabimana bari muri kampeni yo kwamagana iriya sake y'umukwe isake y'umukwe ariko urayizi ndayumva nihe ni ukuvuga ngo uri njyewe nimba nje gusura umukobwa wawe baga kari agasake kwanza nicara harambanze nkarye kumusura gusa nta nijambo kuvuga ijambo se ijambo ryiki gusura sheri urumva noneho byagezeho isake y'umukwe iranarenga bigira ku rwego noneho yuko abantu bajya ku murenge bagera ku murenge umutipe akabanza kuvuga ati banze umeye amafaranga twumvikanye mu gihe tumenyereye ko abagabo aribo bajya gukwa aho ugasanga umukobwa arimo aratanga amafaranga kugira ngo umutipe amurongore
Ha, icyo ngicyo cyatuma dukomoza ku bintu abantu bitewe n'imyumvire cyangwa se ahantu runaka batuye ukuntu bafite umuco. Ibintu bafata nk'ikarita itukura kandi bitari ngombwa. Nka Bugesera buri udafite igare uri umukobwa bari ikarita itukura. Je suis un peu plus de temps. Nakurongora namara gukurongora nimugara kazazungurira na byeri nkinywera iyo ni imyumvire si ya se nibi hari nyine twavugaga se barawuze usura murajya kujya kurura mu type wa ndongora nitunge cyangwa uri amugabo ndongora nitunge hanze ibintu nago byoroshye mu mundo eh abantu baraduye ibitekerezo nanu kurikiza ahantu uri ubu ndahantu uri bimeze bite ha abantu b'igisenyi gahunda kuri nitunge igeze abantu ba kanjongo isake udafite isake muri kino gihe abasore nta gushobora kwitekereza ngo wumve ko barimo n'ubugwari kuvuga ngo ni intagi wa umukobwa ngo bambagire isake ntabwo nzatwara umukobwa wabo byaba bivuze ko isake iruta agaciro iyo bagiye kubigusobanurira uko babisobanura ariko umukwe ni umuntu ukomeye ariko mwakira umukazana se we ntago ari umuntu ukomeye ubwo nawe gihe nikigera yenda akazajya gusora kwa nyirabukwe yenda wasanga hari waruko yenda bazamugenza ariko ntago ari byiza ibitekerezo byo ni byinshi namwe muraza kubiduha turi kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu nabiyutsaga ko ingingo cyangwa se impamvu nyamukuru yatumye tuvuga kuri kino kiganiro twagarukaga gatuya kuri iriya mibare igaragara mu bantu biyahuye hagati ya 2019 na 2021 mu Rwanda harimo abantu 200% biyahuye kubera kubengwa ese ubundi kwiyahura kubera ntanye mubaze n'ubwo mutubaza uriya muntu warajya kwiyahura ngo bamubenze bamubenze niho fiyonye ni mu nyanja mugani wa naso abanyarwanda baravuga ngo ntinyagasamburirarema ngo ntinyagasamburirarema ubwo ni ubutumwa bumwe ubwo nawe niba sinzi ufite umuntu ushobora kuba muri kumwe cyo mu gihe cyo haba hari impamvu ikomeye kugira ngo umuntu yumve ko undi na mwawe nta yindi decision nta wundi mwawe reka abo bantu kwiyahura umuntu ajya kwiyahura yageze nko kuri etape ya kane buriye aha reka abo bantu tureke kubacira urubanza sibyo ahubwo twibutse ko n'inzego zitandukanye zibishyiramo imbaraga ku bigendanye no ku gukaza ingamba no kongera ubukangurambaga ku bigendanye no kwita ku buzima bwo mu mutwe ushobora kugira agahinda gakabije watewe n'ikintu kimwe cyangwa se ikindi umugani ugasanga muri kino gihe bireze ugasanga umuhungu yakunze umukobwa yamwishyuriye kaminuza avuga ati uyu muntu namubonyemo mama mwiza w'abana banjye ejo yamara kwiga ukabona save the date isohoka ugahita ukubita imibare miliyoni zingahe mu myaka 3-5 reka aba bantu twe kubarebera mu yindi ndorerwamo umugani turebe ariko se buriya ntago ari ubugwari kuba wakwemera ko umuntu agukunda akagutakazaho ibintu byinshi ubizi neza ko utazigera mubana ukabona kandi wubona ko byanga bikunda ariko ubikora kugira ngo akuryoshye ntago ushobora kumubwiza ubwo ngo ateriko nubwo uri gushyiramo amafaranga menshi amahitamo gute reka ubu uzarebe umuntu ujya kujya kwishyurira uriya urugero tuvuge nyariya shuri ajya kwishyurira uriya mukobwa ishuri cyangwa uriya mukobwa ajya kwishyurira umuhungu ariko abahungu bo banza batajya banabishyurira simbizi ni ukuvuga ngo ajya kujya kwishyurira mbere na mbere ababonye n'ubundi nta bushobozi uba ufite hari igihe abona uri nyakwigendera kandi akwikundira urumva noneho we agafatanya ibintu bibiri agafatanya ubugiraneza urumva no gukunda kandi hari igihe uriya mukobwa yenda ngiye kumwishyurira ishuri akambonamo umusamariya mwiza noneho njyewe muri tageti yanjye ndimo ndamubara ko azambera umugore mwiza urumva kandi njyewe uyu mukobwa arimo arambonamo umugiraneza rimwe na rimwe buriya uriya mukobwa ngiye ku giti cyanjye ntabwo namujajinga urumva igihe aba yaranamufatiranyije rega n'intege nke ziwe z'ubukene zanaho nikora mbese
Nuramara kwisobanukirwa hariya ku ishuri hari umwana bikundaniye cyangwa hari n'uwo bikundaniraga mu cyaro akiri no muri bwa bukenebwe ati nindanyiza kwiga sheri ati nzanye nzagukurayo type nawe ari muri bya bindi nanone nkongera nkagarukira wa mukobwa ntabwo uramuhunga ari bujye kukwishyura imyaka itatu ine urumva atarari kocora nari kocora ahubwo muhakanire rumba cyangwa umubwira ati bitwara uko ikibazo nuko azayimubwira nawe akatabona abantu turi kuvuga bibaho babizi umuhungu yarabivuze akanabikora kuko byose mwamaze kubyemeranya ibwana namubwiye uti uzaba umugore wanjye nzaba umugore wawe ubuzima nyine n'uzu nanone namuhakanira shobora kubona nta kundi nta bundi buryo mfite kandi umura urasa hari icyo uri kumusabwira nayo mbone icyo nshaka nzakwemerera none se njya gupfa nibona ko mwakaniye ko dukundana bya bindi yanyishyuraga ndabibura burundu bibe birarangiye ugasanga none akari akavuga ati ese nanyishyurira ubundi ko wenda tuvuge nta n'ikintu atwaye namwemeye bagakundana gutyo igihe yarangiza kumwishyurira aba akayitwa n'umurenze wenda ho gatereka n'igihe nawe ngira amwishyurira amara kumwishyura akavuga ati narakoze nakoze igikorwa cy'ubugira neza ngiye gushaka n'undi muntu abahungu ibyo bintu mujya babikora ahubwo abahungu buri gihe mubagira nk'ibirura hoya ntabwo ntabwo mbyanzuye tubwire hari nk'umwe cyangwa babiri uzi bakoze ibi bintu niyo waba utabazi ukaba warabumvise basi mu bantu harabumvise ahubwo wasanga kimwe twahereye kandi ari nayo ngingo nyamukuru wasanga umuntu yaramwishyuriye ashobora kukwishyurira uwo mukobwa igihe kikagira akabona ikintu kuri uwo mukobwa we afata nk'ikarita itukura akavuga ati nyamara aho kugira ngo nzagwe mu ruzi ndwite ikiziba naheba miliyoni eshatu cyangwa eshanu namutanze yo kwishyura ariko nkazasanga nkazashaka umugore ujyanye n'amahitamo yanjye ahubwo icyiza umusore udukurikiye w'umujejeta faranga cyangwa w'umusamariya nujya kwishyurira uriya mwana w'umukobwa uzabikore nk'urukundo nk'umutima mwiza wibikora utegereje inyungu kuriya mwana hari amarangamutima yawe ufite uriya mwana afite amarangamutima yiwe wimufatiranya rero n'intege nke ahubwo ngiye numva ni ikibazo gikomeye ariko dukomere usyo dukomeye n'ingasire ino minsi ntakanciye matwi abahungu ngo muri ino minsi nabo barashaka abakobwa bahagaze neza bafite ipinda umukobwa ushobora no kwishyura inzu akishyura n'irasiyo none se nyine ibyo byo birahari iyo n'umuhungu nta kintu akora urumva hirwa aryamye aryamye mu nzu nziza anywa amayoga ahenze yirwa yifotoreza ahantu heza nyine rigana bo hari abakobwa n'abagore bafite amafaranga kandi bakeneye abahungu kuki mwumva ko abahungu ari bo bazajya bahora babakeneye ibintu bya nyine isi yarahindutse abantu ahubwo bakwiye kubanza kwakira ko isi yahindutse utarabyakira ubwo ngubwo ari mu biki ibintu byarahindutse urumva ariko njyewe ikintu ushaka kuvuga kuri ibyo waruvuzeho nyine n'abakobwa afite amafaranga yego ntabwo yajya hariya ngo bajyane abasaza babone ngo tuje k'umuhungu ariko afite amafaranga ashobora kubakira ubuzima umuhungu bakamwubakira ubuzima bakabana kandi bakabana neza urakoze cyane hanyuma rero turi kugana ku musozi w'ikiganiro cyacu twongeye tukagaruka ku byo twari twatangiriyeho twari twagarutse ku mibare twababwiye igaragaza uburyo mu bantu biyahura mu rwanda ko twafatiye mu rwanda ahandi mu bindi bihugu nawe bishobora kuba bimeze ukundi mu bantu hagati ya 2019 na 2021 mu rwanda harimo 2% biyahuye kubera kubengwa twari turimo tugaruka ku bintu bitandukanye abahungu muri kino gihe b'abaturarwanda cyangwa se bafite imyumvire nyine b'abanyarwanda bafata nk'ikarita itukura ku mukobwa mu gihe cya none Johnson yavuze ati si n'ujya ubona umuntu we hari uwo kunywa hano ngo ku wa gatanu yasindiye ahangaha ku wa gatandatu ku cyumweru n'aha na hariya ubu ngubu wamureba ukabona yabamo umugore mwiza ubwo abakobwa rega n'umukobwa niko yabona n'urabona n'umuhungu usinda gutyo gutyo kwari umukobwa ataruye kuri kariya kabari izina ry'ubuzishije birahari ubwo rero umukobwa udukurikiye nawe musore ukaba umeze uko nguko Johnson yabivuze nubwo nta nkweto ngo iburi yayo byanga bikunda ako kantu umenye ko hari abantu hazanga mu basore cyangwa se mu bakobwa bagafata nk'ikarita itukura twagarukaga ku bintu bishobora gutuma
abantu bashobora kuba banakundana banasanzwe babanye neza ariko umubano wabo ukaba wakwangirika ku buryo umwe muri bo agera no ku rwego ashobora kutihanganira ko uwo muntu yavuye mu buzima bw'akagenda. Ntekereza ko akenshi abantu bagera ku gihe cyo kwiyahura ari n'ukuri ya muntu baba bafite ukuntu bari bamaze kuba ku mubano, yaramaze gushyiramo icyizere cyinshi atari wa wundi bahuye ejo mu gitondo cyangwa wamuterese rimwe cyangwa yaguterese rimwe wamukatire ijoro rimwe mutavuganye ibintu byinshi. Abahanga bavuga ko uriya muntu ajya kwiyahura mbese kaba ni ibintu biba bimaze igihe byarahereye mu gutekereza bikagenda bikagera nyine we agashakisha ikintu cyagabanya bwa bubabare kumva arababayemo imbere rimwe na rimwe ntafite n'umwegera ngo mugire inama, urumva? None uriya muntu ajya gushaka igorofa ajya kuza hano mu mujyi kwa Makuza cyangwa ahandi mbese ari nk'urufunguzo rwanyuma ari nk'akatsi mbese asigaye nk'akantu kameze nk'akatsi kamufashe kari akanduro kase gacika gutya ntujye kumva kuma ngo buribo yaje gupima. Hanyuma rero wenda akandi kantu umuntu yanakongeraho ntago twabwira ngo babenganye babenze biyahuye tutabibukije ko ubu mu Rwanda batanga serivisi hafi ku bigo nderabuzima 70% RBC mu butumwa bwavuye Amerika kumva nuko 70% ku bigo nderabuzima bya hano mu Rwanda ushobora kugera ugasanga umujyanama ku bigendanye n'ubuzima bwo mu mutwe, ibibazo byo mu mutwe, agahinda nikaguherane niba kubenga ngo wumve ko amaherezo ya nyuma ari ukwiyahura. Gana abajyanama bagufashe, abajyanama mu bitekerereze, ntago ari abajyanama bose babandi muhurira mu kabari, ntago ari bose harabakugira inama nziza birashoboka ariko egera ababikora nk'akazi babanavuga ko ahanini kugira ngo ugere kuri iriya etape nyine ibintu ni byinshi muri wowe kuvuga biba byanze kuvuga wenda either ushobora kuba uzi ubibwira cyangwa se ukabona n'uwo wabibwira ntari bukumve. Akandi kantu uvuga ngo ntari bukumve dukomerutse dukomine ingasire abantu b'igitsina gabo mu bantu biyahura ab'igitsina gabo aba ari bo benshi kandi ubusesenguzi bugaragaza ko bitewe n'uko sosiyete z'ibihugu byinshi bafata umuntu w'igitsina gabo nk'aho ari umuntu ukwiye gukomera, umuntu udakwiriye kurira, iyo warize ubagaragaje intege nke, iyo wavuze ibyagutsikamiye umutima n'amarangamutima yawe wabaye ikigwari, iyo myumvire muyihindure. Basore niba umukobwa yakubenze genduga n'umujyanama mu mitekerereze bagufashe bakugira inama niba ushaka rira ntabwo wari urimo gukurira urungabo cyangwa se yakwegera umuntu yizeye akagira umuntu yizeye uwo ari we wese akamuganiriza kuko uriya muntu ikintu kiba aba afite ikintu kimeze nk'ikiniga kandi kimutsikamiye noneho kiriya kintu uko akigumizamo niko agira kagahinda yagira kagahinda noneho akumva we ya nyuma yo kugasohora ni ukuvuga ati ndanyura hari uriya akahita ndeba ndanyura hari akahita ndeba uwo kuri Instagram yageze ubu noneho byabaye agatogo urumva reka bihita bisakara rero ubu ngubu numva icyiza wakwegera mugenzi wawe cyane cyane umuntu w'inshuti yawe mukaganira akamubwira ati bimeze uku n'uku akaguturisha ugafata n'umwanya cyane cyane wo kuva kuri biriya bintu ukabanza ukabivaho wazajya unabireba ukareba ibitereke washaka ukareba na za katuma hanyuma reka tubashimire namwe ibitekerezo byanyu ni ingenzi muraza kuza kubiduha mubinyujije muri comment section. Reka tubashimire ngendi Idukunda Kayihura Emma Sabine nshimye abatumirwa bangirika nizere ku butani tubatumira muzagaruka Johnson wakoze cyane grace wakoze cyane nawe.